Iyo ndero ndimo kuri microphone ndikuvuga dukina indirimbo abantu banezerwa baseka barya show byongera kunyibutsa vuga nti there was a time cyangwa se hari igihe hari undi musore umeze nkanje wari uri kuri radio ahantu abwira abantu ati musigeho kwicana ahantu kuri babona kandi yarataye n'ishuri kuba rero narize nkarangiza nkaminuza igihugu kikampereza platform kikampereza space ngo nze nigaragaze ntwike haba hari undi muntu umeze nkanje wataye amashuri utarari iyo sho kugira ngo ngiye uyu munsi mbe ndi muri arabiye ndi gutwika iyi ni cyo bita reflection niko kumenya ngo uko kwibohora turimo twenjoyinga gukomoka he uyu mugabo ubona yicaye mu kagare hari yari afite imyaka nk'iyawe youthful yiwe nuvuga ngo igihe cyo kuryoshya kiwe yakimaze agira ngo wowe uzaryoshye aya n'urubyiruko narwo byanze tugomba kuvuga igishukuri hari urubyiruko ubona rufite esprit kuvuga ngo ndagerageza uyu munsi byange ejo bikanga nkubuza ngashakisha ejo bigafeyiringa si ni spirit yo gukotana mugani wa ntuzo wa bamporiki yes ni esprit yo gukotana gukomeza guhangana gushakisha nase ntabwo ujya ubona abantu utangiza business ya muhombera agahita avuga ngo ni leta yihombeje agahita afungura youtube ushaka agatangira gutuka leta ngatuka rwose agatuka umukuru w'igihugu agatuka abantu bose ngo natangije mu mushinga w'ingurube none zarapfuye ngo nsabinagira ngo impereze izindi ngo ntiyazimpa ati none ubu ngubu usigaye nanga leta ngenda nayanga yose uvuze ibaza wait none se ariko iyo spirit yo gukomeza guhangana gushakisha riganda bigeraho bikomoka none se afande rwigema imana imuhe iriko ridashira yatangije urugamba kubohora igihugu agwa ku rugamba Kagame aje ahubwo ati murabizi tugomba guhindura strategy ahantu harambitse gutya aha baratumara baratura sinduru zivuge abwira abahungu mati murabizi muri tayari mufite bote muri tayari tugende abahungu berekeza y'ibirunga yes iki ni kibita nyine guhindura strategy y'ibintu iyo ibintu bikomeye nibyo rero iyo ni esprit ugahuza n'ubuzima tubamo bwo imusa bwa buri kuko nta masasa arimo avuga amasasu yacu ni ukumenya inguzanyo ndayikura hehe niba nyaka ingwate ndahivana hehe ese frushansi yabigenje tugira ngo abone iriya nguzanyo yaciye muzenzira ese ni BDF you see ni amastrategi ni struggle no gushakisha Perezida Kagame n'abasirikare bo nibo bakoze ibyaha bagati turabizi aha Nyagatare harambitse baratura sinduru zivuge habwira abasirikare badafite suppresse mutambike twagiye bajye mu birunga mu bukonje bwa hatari hari hanakomeye no kurushaho kurusha naho bari bari barasicaguringa ejo bakaba barasaba bagasubira inyuma kugeza bafashe igihugu barakibohora esprit yo gukomeza gukotana gushakisha niyo esprit igomba no kuturanga natwe ariko ntabwo umuntu yavuga ngo abantu bose barayifite hari abafeyiringa niba urimo ukora business uri urubyiruko hari akantu nako urimo wikorera iyo hari aho kafeyiringa ari kuri kote ya government icyo gihe leta nayo igomba irabibazwa urumva ariko niba business yafeyiringa ku giti cyawe byakwamiye ku giti cyawe wara wize umushinga nabi bya feeling uti ni heta yabiteye urumva ugahita uvuga ngo kambe nciyeho mpunge njye muri opposition njye gutwika ugahita ufungura youtube channel ugatangira gutwika ntuza na facebook iyo ngiye nkureba mbuvuga nti aya ibi ni ubusurubuni iyi muhungu wavugaga ejo bundi nini muhungu wa kabuga felicien nawe yes ati rigari nka genocide yabaye amaze kurya rwose mu rugo maze kunywa amata ashyushye avuye muri gym ashyizeho kamera ati nta genocide yabaye so kandi urubyiruko ruri kuri internet ruri kumwe rurakomanta kuri ntuza video yiwe rikoma kumubwira ati no aho ngaho there is a line you can't cross genda wivura uguta ibyo mushaka byose mu mahanga bose barabikora bagatuka perezida bagatuka u Rwanda ugasanga urubyiruko rurahurura bireba nta kintu rukora ntirubasubiza kimwe mu kintu gikomeye abantu isi zibukira kuri Perezida Kagame na leta y'u Rwanda ni ikintu bita reconciliation ubumwe n'ubwiyunge sinzi niba wumva uburemere bw'ibi bintu ibaze kugira umwana wicaye mu ishuri kuri ino ntebe yicaye hano ariko ababyeyi be bari muri gereza bakoze jenoside ku ntebe yicaye n'undi mwana nawe ababyeyi be bishwe muri jenoside Robert Makena indagaciro imwe cyangwa ebyiri cyangwa se intambwe ku yindi wigira kuri Perezida Paul Kagame ni ukwanga akamenyero
Kagame yanga akamenyera. Yanga umuntu umumenyera. Yanga umuntu umumenyera, yanga umuntu umusuzugura. Yanga umuntu usuzugura abanyarwanda, usuzugura umunyafurika. Aka kantu buriya kararangiyohera, yanga gasuzuguro. Murakoze cyane twongeye gusuhuza buri muntu wese ubana natwe umunsi ku wundi kuri ibiganiro byacu byubakiye ku mateka n'umuco w'u Rwanda. Turi kumwe n'umuvandimwe Robert Cyubahiro Makena, umunyamakuru w'umwuga, akaba ari umukozi w'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA. Tumwumva cyane kuri Magic FM 97.7. Hari undi murongo nibagiwe? Oya no ngo. No kuri internet birumvikana kuri internet ya RBA. Yego. Yes. Ikaze Makena kuri Insinzi TV. Murakoze cyane. Ntabwo tujya kure cyane. Turi mu minsi, turi kwinjoyinga, turi mu buryohe bwo kwizihiza kwibohora ku Rwanda, turi kwizihiza ku nshuro ya 27. Uri umuntu wihariye mu bijyanye no gukurikirana amakuru y'u Rwanda, kuko n'ubundi usanzwe usobanutse ku mbuga nkoranyambaga. Rero birajyana nyirizina n'ikiganiro kiryoshye, cyangwa se n'umwanya tugiye kumarana ni umwanya mwiza mutoya, ariko tugaruka kuri iyi mode uburyohe, iyi celebration yo kwibohora. Dukora kanalize gatoya. Abanyarwanda nta uyu munsi tuvugana baribohora, ntabwo navuga ngo barimo baribohora, ahubwo barimo barishimira ukwibohora ndetse no kubohora kw'igihugu, kuko igihugu cyo cyarabohowe, kibohorwa n'abana b'Abanyarwanda, abasore n'inkumi, abagabo n'abagore, bashyira imbaraga hamwe, biyemeza gutabara igihugu, barangiza icyo nakwita ingoyi y'amacakubiri, barangiza ikintu kibi cyane cyaranze amateka yacu, cyitwa gucamo bica Abanyarwanda, kandi ni ikintu gikomeye cyane. Ndetse muri uko kubirangiza bashyira n'agaherezo, cyangwa se bashyira iherezo, akadomo kuri Jenoside iri mu bikorwa Abatutsi muri 1994. So gufata imbunda, abandi bagafata inkoni, abandi bagafata amabuye, bakavuga bati turagiye kubohora u Rwanda, turatashye. Ariko noneho muri iyo process, cyangwa se muri urwo rugendo rwo kubohora igihugu, noneho abo bari bahanganye nabo bagahitamo kumara abantu ngo babatsembe, babamareho. Noneho icyo gihe birangira, ngira ngo abazi iby'amateka y'urugamba, wareboye urugamba Paul Kagame icyo gihe yasabye noneho yuko abantu bahindura misiyo, byari kubohora u Rwanda tugataha. Ariko noneho hajemo na Jenoside, noneho misiyo yindi mufite niyo guhagarika Jenoside, noneho mugatabara abo mugomba gutabara. Ibyo byose byarabaye, ndetse uyu munsi twizihiza umunsi wo kwibohora, ni nawo munsi Kigali yabohowe, irafatwa, ndetse Jenoside isa nkaho ishyizweho iherezo. Nyuma yaho ngaho ntabwo byarangiye, kuko abari bamaze kuyikora ntaho bari bamaze kujya, barahunze, aho bagiye bahunga mu bihugu bitandukanye bikikije u Rwanda, bakomeza gahunda yabo n'ubundi bari barimo. Fata abaturage batwaramo Bunyago, babana nabo, muribuka intambara z'abacengezi 97, n'izo ntambara nazo abasore n'inkumi n'ubundi bari bamaze guhagarika Jenoside barakomeje barazirwana. Njye nkunda kubwira abantu intambara RP yarwanye n'izo RDF yarwanye n'izo bakomeje kurwana uyu munsi, zose zihurira mu kintu kimwe cy'ukora uko bashoboye kose kugira ngo umunyarwanda wabohowe akomeze kuba muri uko kubohorwa na n'uyu munsi. Izo ntambara zararwanywe, yaba intambara y'abacengezi irarangira, nyuma barwanya izindi ntambara zirimo gukomeza kubaheka igihugu, kugira ibikorwa remezo, kubaka ubukungu, kubaka imibereho myiza y'umunyarwanda, ubuzima n'izindi. N'urwo rugamba ruhoraho, umukuru w'igihugu yaravuze ngo rw'amasasi rwararangiye, uyu munsi ni urugamba rwo kumenya ngo ese umuturage w'umunyarwanda abayeho neza, afite ubwisungane mu kwivuza, afite inzu nziza, afite amazi, afite umuriro, arabona icyo kurya. Uko niko kubaho k'umunyarwanda RPA ndetse na RPF batekerezaga, nicyo cyerekezo bari bafite. Neza ko uyu munsi rero turimo duselebura cyangwa se twizihiza uyu munsi, ni umunsi wo kongera ku reflectinga, cyangwa se kongera gutekereza kuri sacrifice aba basore n'inkumi bakoze, no kureba aho igihugu kigeze uyu munsi, no kumenya ngo ese aho igihugu kiri uyu munsi, uruhare rwacu nk'abanyarwanda uyu munsi bariho bakiri batoya ni uruhe, mu kugira ngo ibimaze kugerwaho uyu munsi, cyangwa se ibyo bahari batubanjirije baharaniye, twakomeza kubisigasira dute
tunazamura cyangwa dukora n'ibindi birenzeho kugira ngo Rwanda twifuza mu myaka 50 ijana cyangwa se na generation zindi zizakurikiraho ruzaba ari Rwanda rwiza cyane. Nahoze nitegereza cyane cyane ho kuri Twitter buri muntu amaranga mutima ye mu gushima inkotanyi mu gushima FPL inkotanyi buri muntu yagaragaje o maximum. Ahubwo ati mwaritanze mwihanganiye inzara mwihanganiye izuba mwihanganiye kubona mugenzi wawe umujama mwabanye mwatangiranye kwinjira mu rugamba bakamurasa akagwa imbere yawe ariko ukavuga ngo ruriya Rwanda ruzaba Rwanda rwiza. Donc emotions z'abantu ziragaragara. Iyo sacrifice nayo waruvuzeho ivuze iki pour nous les jeunes? Hari umusekaro umwe w'umukoloneli twarimo tuganira turimo dutembera rebero tugera ahantu araparika avamo ati ngwino nkwereke sha ntungira gatoki ahantu hari imirima uyu munsi harimo harubakwa cyane amazu meza cyane ambwira ati honora amazu reba hariya meza ati hariya tinaraharwaniye tinaraharwaniye tinahaguye abasore banje bagira nko kuri 20 babarasaba bagwa mbarewe aranarira nk'umugabo ufite abana bakuru n'umudamu we ararira imbere yanjye turi twenyine amaze kurira amaze kumbwira amateka yaho yarari icyo gihe arambwira ati ariko iyo mbona abantu barimo bubaka mbona abana nk'amwe mwiga uvugira kuri radio rubyiruko rugakora ibyo rukora ati nongera kuri reflecting nongera kwibuka ba yamaraso ya babasore banje baguye hari arebero ati yo ndeba rebero nkabona itera imbere nkabona abantu bahubaka imihanda amastasiyo amalimentation mbona iterambere hagera ati niba kubwo butaka hari abasore bahaguye kugira ngo bumeze uko bumeze uyu munsi dusubira mu twa turagenda. So yari reflection kongera kwibuka hari igihe abantu babona ibintu bakareba aho igihugu kiri bakareba akuntu kuvuga ngo ni ukurya show abantu bakarya show ibyo ukarya show rukanezerwa rugatwika hagashya koko urumva. Ariko buryo umuntu akwiye gutekereza ibi aya mahoro dufite ukwishyira ukizana hari hano byaturutse ngiye nkunda kubwira abantu ni 94 hari igihe iki gihugu cyacu cy'u Rwanda cyageze twimpotinga umunyu n'isukari n'ikibiriti n'urwembe kumva nuvuga ngo ubuzima bw'igihugu 99% n'ibice 9 twari dutunzwe n'amahanga. Yes kugeza ku kintu cya nyuma umuntu akenera mu buzima bwa buri munsi twagize igihe n'amavuta yo guteka amavuta yo guteka yavuga hano i Buganda twabayeho igihe isabune yo kumesa imyenda tutari tuzi nta hantu hari isabune zo gukora zavuga i Buganda izindi zikava Kenya izindi zikava hehe twabayeho ubuzima iki gihugu cy'u Rwanda kitari gifite buri kintu cyo cyose. So njyewe iyo mbireba ntago ndaselebura yego nkavuga tumaze kugera ahantu ariko nkavuga ariko beretse gatoya ahantu tugeze hari umujama umeze nkanjye wabise mu gitondo ati ishuri ava i Burundi undi ava i Bugande undi ava Tanzania undi ava Kenya undi ava i Burayi abari bari hano mu Rwanda nabo barahaguruka baravuga ati murabizi iki gihugu cy'u Rwanda kigomba kuba icy'abanyarwanda bose. Iyo reflection ninyibutsa yuko nubwo ibyo bimaze kugerwaho uyu munsi yaba inganda intoya nini yaba ubukungu yaba umutekano yaba ubuzima hari abasore n'inkumi bataye ubuzima twe turimo turya uyu munsi amashuri yabo akazi kugira ngo bategure uko twagomba kuzabaho. Ni kuvuga ngo niba uri umusore fata nk'urugero w'umunyamakuru ntabwo ndi kuvuga amazina ariko ngiye wenza abagabo uyu munsi bakuze babaye kuri radio Muhabura ako muraganira akakubwira ati jyewe nataye ishuri nigaga tekinike nigaga mu wa gatatu ariko numvise inkotanyi zirahagurutse ndabita ndagenda
tekiniki nigaga yari nke cyane ntago nyemera gukora radio ngo ivuge ariko dukakora radio muhaburi kavuga so najya nkwereke akadomo ko kandi ukuntu ibintu bigenda bihura nkuvuga ngo hari RTL mu hano mu Rwanda ifite abantu bize sound engineers baranje kaminuza abanyamakuru bize ariko irimo irawirwango ihamagarira abantu kumara abandi hari radio muhabura irimo abana bataye ishuri iyo irimo ibwira abantu atari kunyabona musigaho kwica abahandi irimo ibwira ati niba aho hari harimo habera genocide abahunga muhungiye muri kino gice niho RPF yafashe mu hari umutekano so numva ngo hari umu intellectuel urimo ukoresha ubwenge yize yabonye mu kuryanisha abantu hari undi mwana nawe w'urubyiruko utaye ishuri warimo akoresha ubwenge bumenyi buke afite mu gukora uko ashoboye koze kugira ngo nk'abantu barehe kuryana iki ni cyo ikwereka uburyo mu gihe cyacu cy'urubyiruko hari abandi basore bari bameze nkatwe n'inkumi b'abanyamakuru n'urugero bakoresheje conscious cyangwa se imitekerereze yabo n'umutimanama wabo ubabwira ngo no igihugu kigiye kujya mu kangaratete kambe ndetse ibintu urimo niga ngiye kugira gutanga umusanzu wanjye ibyo ni byo bita reflection iyo ndero ndimo kuri microphone ndi kuvuga dukina indirimbo abantu banezerwa baseka barya show byongera kunyibutsa vuga nti there was a time cyangwa se hari igihe hari undi musore umeze nkanjye wari uri kuri radiyo ahantu abwira abantu ati musigeho kwicana ahantu kandi yarataye n'ishuri kuba rero narize nkarangiza nkaminuza igihugu kikampereza platform kikampereza space ngo nze nigaragaze ntwike haba hari undi muntu umeze nkanjye wataye amashuri utarariye iyo show kugira ngo ngiye uyu munsi mbe ndi muri arabiye ndi gutwika iyi ni cyo bita reflection niko kumenya ngo uko kwibohora turimo twenjoyinga gukomoka he urumva ngiye uyu munsi iyo ntekeza kwibohora ndeba aho igihugu kigeze nkanatekereza ku kuntu kizaba kimeze mu minsi iri imbere ariko ndimo mbitekerezaho ejo nijoro ndimo nkora thread ndeba hamwe mu rwego rw'ubuzima ibikorwa remezo ubukungu umutekano diplomasi n'iki nza kugwa ku ifoto y'abasirikare ariko bamugaye biciye mu tugare ndapoze gato ndatekereza muta nka 30 ndeba abana b'abasore bari mu tugare babuze ingingo z'umubiri da reflecting ndavuga uyu mugabo ubona yicaye mu kagare hari yari afite imyaka nk'iyawe youthful yiwe nuvuga ngo igihe cyo kuryoshya kiwe yakimaze agira ngo wowe uzaryoshye akenshi bari abasore bamugariye ku rugamba nkunda kubabona iyo nagiye kuri match za APR kunda kubabona bari hasi iyo mbageze imbura igihe nagiye kureba nka match ya APR nkabanyuraho nongera kuri reflecting ndavuga uyu mugabo wicaye muri kano kagare hari umunsi yarebye match y'abasirikare barimo bakina ari muzima afite amaguru so icyo gihe arimo areba iyo match stade amahoro yarimo abantu bahungiramo abandi bakicwa mu mujyi wa Kigali n'ahandi none uyu munsi ntago afite amaguru yaje kongera kureba n'ubundi ya match yayindi so bikama akongera kwibaza nkavuga nti uyu muntu turiwe turareba na match ngewe mfite amaguru meze neza ndimo ndafana nasaze hashyushye hari aha hasi hari umusirikare urimo ureba nawe iyo match ariko mu mutima avuga ngo aba bantu barimo baranezerewe kuko hari icyo natanze buri gihe ntabwo nshaka kwicara muri stade ngo ndebe match irangire ntakojeje akajije kuri bari abagabo koze byongera kunyibutsa aho igihe cyavuye so muri uku kwibohora rero k'uyu munsi tuba tugomba kugira nk'urubyiruko kongera kwibuka ibyo tubona uyu munsi bikomoka he intekerezo z'abakirwana iki gihugu zakomotse he patriotism y'ukunda igihugu ikomoka he umuntu akunda igihugu bingana iki iyo utaragera kuri gukunda igihugu ngo wumve wagipfira level ya patriotism yawe hari aho ibitaragera yes ibyo byose nibikwereka aho igihugu kiba cyaravuye njye nkunda gutanga urugero rwa RDF kera turi abana turi muri high school umuntu wese wananiwe kwiga ubona niyo umuryango yajyaga mu gisirikare nkakura mwana ko yananiwe azamushyize mu gisirikare umwana w'ukuntu bazamutwara mu gisirikare sinzi niba ubibona because the idea y'igisirikare cy'u Rwanda cyari cy'abantu badafite umumaro yes twakuze ariko ahandi hose byanze yes yewe n'iyo ishuri mutwara mu gisirikare
Yangwa rumugi mutware mu gisirikare. Iyo niyo brand igisirikare cyakere cyari gifite. Ariko uyu munsi rusubira itangazo rya RDF risaba abantu kujya mu gisirikare. Ni abantu bafite proper consciousness. Wize amashuri angana gutya, ufite imico ubudakemwa ubunyangamugayo, udafite ikibazo kinini cy'ubuzima, twikwereka icyo igisirikare cy'u Rwanda cyifuza. Vision y'igisirikare cy'u Rwanda ni iyi, ni ukugira abasirikare bari healthy mentally physically, bafite bumva intego. Sinzi niba ubyumva. Ubibona ibyo rero bikwereka ko twigeze kuba mu gihe igihugu kitari gifite intego. Niba umbwira ngo ababyeyi baravuga ngo uriya mwana wo kwa nani mutwara mu gisirikare, ni uko azi afite brand y'igisirikare cyananiranye kidashobotse, niho batwara umuntu wese wananiranye akajya gutwikira. Icyo cyari igihugu kidafite intego. Uyu munsi rero iyo ubonye itangazo risaba kujya mu gisirikare, kubona riravuga ngo uyu muntu agomba kuba yarize amashuri aya n'aya, afite detail, bikwereka ni urugero ruto rukwereka icyo igihugu cyifuza, abantu igihugu cyifuza ko bagomba kuba bameze. Iyo uru rubyiruko rero uyu munsi urimo userebura kwibohora, bijye bihongera bikwibutse aho igihugu cyifuza kujya, aho cyavuye, aho kiri, ariko n'aho cyifuza kujya, kugira ngo ibyo ukora byose mu buzima bwa buri munsi uharanire ko niba uri umunyamakuru, niba ukina umupira, niba uri umu economist, niba uri muri finance, niba uri kamera, niba uri photographer, ibyo akazi ukora ka buri munsi ese kari in line y'igihugu cyifuza kugeraho mu myaka 50 iri imbere cyangwa 100? Yes, tugiye kujya muri implementation. Ni commentaire ntoya uribuze kuduha, ishobora no kuba nini bitewe n'ukuntu uribuze kuyiha ingingo. Ariko reka manze ngume kuri bari ababyeyi, bari abasaza, bamwe bamaze kugera mu myaka ikuze, abandi baracyakomeye, bahamugariye ku rugamba rwo kubohora u Rwanda. Reka mfate abajene bari muri Kigali, badukeneyeho iki? Tubagomba iki? Mfasha Kigali gusa. Hari umudugudu w'ahantu batuye i Kanombe. Ndawubona. Nonaha number one, bakeneye urukundo. Hari igihe abantu bavuga ngo urukundo bakumva urukundo rw'ibintu. Ntago ari urukundo rw'ibintu. Umusirikare wamugariye ku rugamba ikintu ankeneyeho njyewe, akeneye ku rubyiruko rwabo rwo muri Kigali cyangwa se n'ahandi, ni urukundo. Kuko abenshi bari abasirikare ubona bamurigaye ku rugamba rwo kubohora u Rwanda, nicyo babuze. Babuze urukundo kuko babayeho ubuzima bugoye. Abenshi babayeho imiryango yabo iri mu buhunzi, ni abasore n'inkumi bakuriye mu buhunzi, nta rukundo babayeho, struggle nyine. Noneho n'igihe cyabo cyo kwenjoyinga birangira bamwe bamugaye, abandi bapfuye, abandi babuze ingingo. Si ukuvuga ngo jani y'ubuzima bwabo nta wigize iryoha. So uyu munsi kina yankeneraho nonaha ni ukumukunda, ni kumuha icyubahiro akwiye. Nibyo byarangira akanafashwa, why not? Urubyiruko rukiyoganiza rukavuga ati uyu munsi turasura abasore n'inkumi bamugariye ku rugamba batuye muri uyu mudugudu n'urugero, bakabimenyesha RDF Reserve Force, bakayisaba uburenganzira, uruhushya, bakayihereza taje ibyo bashaka gukora, ndende bakagenda bakabasura, bakabashyira ibyo bagomba kubashyira. Ni part yo kwereka ko ntabwo urubyiruko rwibagiwe icyo bakoreye igihugu. Njye nkunda no kubibwira n'ubundi bariya n'ubundi bari under RDF, irabavuza yaba abafite ibibazo bya PTSD, ni kuvuga post traumatic disorder, ivuga ibibazo baciye mu by'intambara, ibibazo by'imitekerereze n'iki, baravuzwa, bafite ibibazo by'ingingo bakavuzwa, n'ubundi bari part of RDF n'ibitaho. Ariko ntabwo byabuza yuko n'urubyiruko narwo rwagira umusanzu warwo. Noneho no mu zindi nzego, ubundi ntabwo nkabariya sinjye mbimenye bya siporo, ariko simenya ko nkabariya bajya kureba match bambwiye ku rugamba bagomba kwishyura. Ntabwo bakwiye kwishyura hariya kuri stade, habe na gatoya rwose, bagomba kugira ngo akareba match yose yifuza. Yes, cyane cyane abenshi baba bafana APR bayibayemo ikiri ku murindi n'iki, rero ntabwo bakwiye kwishyura rwose kuri stade. Kerekana kadi gusa, ubundi
akindi so ntekeze ko ibyo ngibyo kubakunda kubafasha mu buryo bwa bw'ibintu dusanga bya buri munsi ubyo ukoroka basura ajya bagira ino gahunda zo gusura abasekere bamugari ku rugamba bakaganira nabwo twiga eh yes dushaka gusura mize kubohora igihugu nkasura urwibutso nkiga amateka ya Jenoside yakorewe abatutsi ariko buriya irugamba ryo kubohora igihugu ya original ya OG uyahabwa n'umundi nabarurwanye eh yaba bamugari ku rugamba barurwanye bo kubohora igihugu yaba nabakiri mu gisirikare iyo muganiriye bagenda baguhereza urubyiko rwo kwitwa ubwino amakuru yanyayo yo kuri field heza kongira ngo nige na RDF iginyuzamo itange izane abantu baganiriza urubyiruko kuri ino ndabona afande kabarebe ni gukunda kugana n'urubyiruko cyane arwigisha amateka ninyi nabandi basirikare bagiye bagira igihe niba hategwa itorero hagira umusirikare ugiye kuganira n'urubyiruko arubwire ino liberation journey liberation struggle bimeze gutya bivemo kuvuga ngo ni gahunda y'ishuri ryateguye ubibona urubyiruko rwumve ko ari inshingano zo kumenya amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu niba wagiye kurya show mu majyaruguru uvuga ariko ntabwo najya kurya show ntagiye gusura nibundi at the end of the day biri mu bukerarugendo njye gusura indaki ya fund bambwire gahunda zari meze gute hariye ugiye cy'urugamba cyemeze bite ukagenda niba wagiye kurya show kukavayo wize n'akantu bikaba passion abantu bakabikunda bakagira ngo bamenye amateka because mu myaka 30 iri imbere zawumaze kugira abana ndamaze kugira abana azababwira iki niba atamenye amateka agomba ni continuous agomba gukomeza kuganiriza abana bacu tubyara akababwira ati rero buriya kera habagaho umusirikare yitwaga Paul Kagame aza kuva mu buhunzi yemeza kubohora igihugu ufatanya n'abandi basore bafata imbunda baragiye bohora igihugu bahagarika Jenoside amahanga nk'urugero no ngiye mbwira abantu ni akantu ko kuvuga yuko RP ihagaritse Jenoside kagomba kuba emphasized kagomba kujya kabwirwa abantu bakabyumva because gahunda ya RP ntabwo kwari guhagarika Jenoside yabanje no gusaba amahanga ati mwadufashije ibintu mukabihagarika mufite ingabo kuri field zifite ibikoresho ibi bintu mwabihagaritse amahanga ati ibyo ntabwo bitureba buriya abazungu aho babera babi iyo atari umuzungu uri mupfa muri UN bavuga ngo basubiranye mu bareke ni diru zabo ebona yes RP yabasabye mbere y'uko idecide kujya guhagarika Jenoside yabanje gusaba atari ko mwahagaritse ubwicanyi so wa munsi byanzeho isi idashaka kugira ikintu na kimwe ikora ibihugu by'abaturanyi ntawe ushaka gutabara u Rwanda oni nishaka gutabara u Rwanda umufaransa agira ngo atabare arimo aratwika ayo masaha nibwo RP yavuze ati murabizi uru Rwanda rwatereranywe n'isi yose ni twebwe twenyine tugomba kugira gute guhagarika ibi bintu ako kantu abantu bajye bakamenya abana bakigi bakamenye ko there was a time u Rwanda rwajugunywe ngo rupfe yes Kagame abwira abantu gahunda ni ukujya guhagarika Jenoside mugende muhagarika Jenoside mutabara abatutsi nuko yari yabonye yuko nta muntu n'umwe uri bubatabare n'umwe niba dufite UN ibataye ari igomba kureberera isi ikaba ibataye ni ukuvuga ngo twebwe abanyarwanda mu mbunda nke dufite mu myitozo mikeya dufite byanze bikunze n'isi tudatabara abatutsi barashira iyo decision yo guhindura strategy na n'uyu munsi ni igikomeza niyo mpamvu ujya kubona ukabona nkora gutanga ingero zifatika ejo bundi kubaka icyicaro Karakara bari babihagaritse abaturage induru ziravuga kubaka ati ibintu birakomeye umwana yazamura akazi ubundi bikavuga ariko icyemezo babyukomeza bari murabizi uru rubyiruko niyo rutubaka icyicaro Karakara ruzubaka gute kamatafari ahenze ubona akabaza atako niba bakeneye Karakara inzu ntabwo zaba zikomeye tuzaduha n'ibibazo yes mushaka uburyo muri tekinoloji zanyu amatafari aba akomeye mushyiramo ibyatsi niba mubivanga n'ibumba ariko uru rugikorwa mu kuzubaka Karakara ziragaruka
uciye ahantu hose abana bari barazamura amazu. So izo nizo nizo nkubwira ni decisions zifatwa for the greater good cyangwa se mu nyungu rusange y'abanyarwanda muri rusange. Kandi ibi biragenda bikavana muri bikagenda muri diplomasi no mu mutekano. Kuko nk'urugero RDF you know naha urugamba hari sasa se irimo ivuza. Correct. Eh abavyikije umutwe hari muri nyungwe ibyabo mwabonye duba ari hani Remera. Urumva? Eh urugamba RDF ifite nona RDF ifite no kuvura abantu amaso no kububakira abaturage batishoboye bakabubakira amazu no kubaka imihanda no kubaka ibiraro. Yes. Niko urugamba RDF iriho nona. Kuko urwo masasa rwo ntaruhari. Hagomba kurwana urundi rwo kugira ngo umuturage abayeho neza. Niyo mpamvu akenshi mujya kubona aya mazu nk'uyu mazu yatashwe Kinigi yubatswe na RDF engineering brigade nyine no mu ijambo rya Perezida Kagame yabivuzemo. So niwo Perezida Kagame niwo yoboye izi ngabo aziha misiyo yo kurasa haduyi zikabohora igihugu zigacyura abanyarwanda hagati mu rugamba rwo kubohora igihugu abo yarahanganye nabo batangira kwica abantu kwakora genocide afata decision ya kabiri yo kuvuga ngo noneho turakomeje ariko gahunda noneho mutangiye kugenda mu savinga abatutsi mu batabare muhagarike genocide. So as the commander in chief noneho yatanze n'imabwiriza ati noneho rero sasa dore genocide twarihagaritse nk'abasirikare ubu turi muri gahunda yo kubaka igihugu noneho ngiye kubaha indi misiyo aba baturage simba ashaka kubabona bo muri Nyakatsi simba ashaka kubabona babo mu manegeka. Yes, he's the new commander in chief. Yabwiye RDF ati barabantu mu bubakire. RDF mufite ibikoresho mugende mu bubakire. Bagenda bakabubakira because ni urugamba bariho. Urugamba RDF iriho ni ukuvuga ngo umuturage wa Ngororero, umuturage wa Musanze, umuturage w'i Remera, umuturage wo mu Giporoso n'ahandi amaso yiwe turayavura. Inzu yiwe yangiritse bariti yabonetse twubaka amazu. Kandi amazu tububakira ntaba ari amazu ya mukubitiye mu firifiri. Abari inzu irimo toilette irimo douche irimo igikoni irimo amatara irimo televiziyo amazu y'umuntu nyamuntu cyo bita proper life ubuzima umunyarwanda agomba buri bireya bituno tuntu dutoya tuguhisomo tukwereka uko umunyarwanda leta imwifuza ni kuri ya buryo me nubona nubona umuturage bamuvanye kangondo hano kangondo hano nyere utaramo nge narahasuye hari imiferege iteye ubwoba amazi aruhura aca muri salo uryamye. So nsura naho bimuriye abasaje bahangana mu busanze utubona umuntu iki leta umuturage yifuza kuna gomba kuba ameze umuturage ufite harara ufite isoko acuruza amafuru yiwe ufite centre de sante ufite ishuri ufite toilette mu nzu douche amazi ikigega hejuru ufite mituweli ubu ni umuturage u Rwanda rwifuza. Naye umuturage RDF ihora yubakira kugira ngo wa muturage tumubone koko. Yes. Icyo nicyo bita kwibohora rero. Hari abantu bigeze kuvuga kura kwihangana ibikwazo byose bari abajene bari abahungu n'abakobwa b'inkotanyi bagiye bahura nazo. Bahura nabyo. Kandi bifashije n'ingero zisanzwe mu buzima bwa buri munsi ku buryo batuganira turi kumwe neza cyane. Nubundi abantu bakuru baravuga ngo ntango mitagira bubu buryo abato bajya babakiza babashinja ibitagenda cyangwa se uburangare njya nkunda kubibona ko nanyengane n'abantu benshi umuntu agatangiza nk'aka business afite nk'ibihumbi nka 400 nyuma y'amezi atatu agashya ubungu wagasara donc umutwe bikivanga agahangayika ku buryo ubona ataye icyizere nyamara baratangije n'amafaranga abikora no mu gihugu kiri safe hano wabyibye ruko yenda business takunze umuvuduka abajene bariho zirangero zo kwihanganira imvura inzara kuraswa gukomereka kurwana gukubitwa kuba umwanzi ya gutwara akagenda kana gutoteza turimo turahavoma imbaraga cyangwa hari spirit ku nkotanyi twavomamo tukongereza business zacu zo kwirwariza. Hari urubyiruko rufite iyo spirit yo komeza gusunika gukomeza guhangana komeza ugashakisha ugakomeza uga hustling hari n'urubyiruko narwo byanze tugomba kuvuga igishukuri hari urubyiruko ubona rufite esprit yo kuvuga ngo ndagerageza uyu munsi byange ejo bikanga nkubuza ngashakisha ejo bigafeyiringa si ni spirit yo gukotana mugani wa ntuzo wa bamporiki. Yes, ni esprit yo gukotana gukomeza guhangana gushakisha nase ntago ujye ubona
abantu tanyiza business ya muhombera gatavuga ngo ni leta yihombeje gatafungura YouTube cyangwa gatanya gutuka leta eh ngatuka rwose kwituka umukuru igiwa gatuka abantu bose ngo natangije mu mushinga w'ingurube none zarapfuye ngo nsabinagira ingimperezi zindi ngo ntiyazimpa none ubu ngumusige nanga leta ngenda nayanga yose uvuzibaza wait none se rano sinene wibona fata nkuru wafunga urugero na guheza rwihuse rwa hafi umbona ha fata nkuru rugero rwa ya mafi imuri muhaze event ri geographique cyangwa se ibintu biri nati haruta control kwiyubura ukwiyubika kwiyuburura kwa amazi amazi ari yuburura abantu bazi nkuko inzoka yiyuburura n'amazi nayo ari yiburura ni kese zibaho wete cyane mu gihe runaka ariko zibaho aha amazi yiyuburura ashaka kongera kuba mashya aya hasa akazamuka aya hejuru akajya munsi nkuko kwiyuburura oxygen mu mazi kavamo oxygen yavamo amafi agapfa niba warufite agakoperative kakoraga ya amafi urahombye urarihiye uri kumva wamara gushuti ibya byose ni leta ni government kumva urumva ukarakara rwose ibintu bigacika leta igahita ibona ko harimo ikibazo nahoze mbona bavuga ko bashaka gushyiraho uburyo bwo bwa insurance bw'abantu bari mu bworozi ku buryo niba inka zawe inkubi zikubise nk'eshanu wajya ubona umuntu uguhereza amafaranga ukaba wagura utundi ariko the idea yo kumva yuko ibintu bicitse birangiye hari abakiyifite hari n'abana bafite imitekerezo ivuga ngo no byanze let me try mu bundi buryo rebe ngerageze mu yindi kote rebe nkoresha iyindi strategy nsi n'ama business anga uzaganira n'abantu bafite business at least now zirimo ziraninga neza yes saba bazi bazakubwira uzabaze uyu muhungu wa yitwa gute wa tap and go Patrick eh uzavugana na Patrick tap and go akubwire inzira byaciyemo gukora software yanga uyi testinga ikwama udufaranga ari wapanze kwa bije tugashira wajya gusaba ndi muri banke bikanga batizane bize struggle hustle ariko in the end bikarangira bikunze n'abantu bakora inkweto z'abakobwa bitwa gute uzuri uzagenda babaze ngo inkweto ngo kujya mutanye kuzikora bumunsi mu mfite ama branch ahantu hose sori yatangiye gute aza gwe twakoraga inkweto ntibazikunde twabona struggle muri business eh ariko iyo spirit yo kumeza guhangana gushakisha biganda bigeraho bikomoka none se afande rwigema imana imuhe ikora idashira yatangije urugamba kubohora igihugu agwa ku rugamba kagamaje ahubwo ati murabizi tugomba guhindura strategy ahantu harambitse gutya aha baratumara baratura sinduru zivuge abwira abahungu mati murabizi muri tayari mufite bote muri tayari tugende abahungu berekeza y'ibirunga yes iki ni kibite nyine guhindura strategy y'ibintu ibintu bikomeye nibyo rero iyo ni esprit zugahuza n'ubuzima tubamo bw'umunsi bwa buri kuko twe nta masasu arimo avuga amasasu yacu ni ukumenya inguzanyo ndayikura hehe niba nyaka ingwate ndahivana hehe ese frustration yabigenje tugira ngo abone iriya nguzanyo yaciye mu zenzira ese ni BDF you see ni amastrategi ni struggle no gushakisha Perezida Kagame n'abasirikare bo nibo bakoze ibyaha bwa turabizi aha Nyagatare harambitse baratura sinduru zivuge habwira abasirikare badafite suppresse mutambike twagiye bajya mu birunga mu bukonje bwa hatari hari hanakomeye no kurusha naho bari bari barasicaguringa ejo bakabarasa bagasubira inyuma kugeza bafashe igihugu barakibohora esprit yo gukomeza gukotana gushakisha niyo esprit igomba no kuturanga natwe ariko ntabwo umuntu yavuga ngo abantu bose barayifite hari abafeyiringa ziga none se iyo umuyobozi w'akarere auditorium yamubajije ngo amafaranga yakoresheje mute ukabonera kubisobanura bakuri perezida agasanga hari ahantu hanyereye miliyoni 12 zagiye ahantu furani ejo bamufunga n'urugero agatoroka gereza yatoroka gereza agahungira mu gihugu runaka yagira agahita avuga ngo ari muri opposition yatangira ngo ashaka kuba perezida ashaka guhangana n'igihugu ashaka guhindura ubutegetsi bw'i Kigali none wamubaza ati se urabuhindurira iki ati hari akarengane batari ko wari warakatiwe n'inkiko wari ufite umwavoka proof zari zihari amafaranga wayakokoye biciye mu zihe nzira taragaragaraga aho yavuye kuri konti ajya kuri iyi konti kandi abaturage bagomba kubishyura bagomba gukora umuhanda aha n'aha ntiwabishyuye bagukatiye inkiko kubera icyaha wakoze uratorotse umaze gutoroka ubu wahise uba opposition ngo uri muri opposition si ni ibintu ugenda ureba ukabona ko nyine hariho abantu batarumva vision igihugu kirashaka kwerekeza hehe mu mitekerereze no mu migirire niba urimo ukora business uri urubyiruko hari akantu nako urimo wikorera
iyo haraho kafirinze ari kuri kote ya government cyo gihe leta nayo igomba irabibazwa yes nese nagurumba none se iyo bavuze ngo abantu bashoye leta mu manza bo byagenze bite iba yakosheje ubuza amafaranga leta hora yishyura abantu yo no muri bije nshyashye uyu ngubu amafaranga leta zishyura niyo menshi leta yagenye amafaranga menshi cyane agenewe kwishyura abantu leta ibereye mu mwenda nuvuga ngo hari ahantu leta yadekornye yes niba urubyiruko rwo gukora business igaferinga ariko igaferinga bitewe na leta aho ngaho birumvikana birangira n'undi agiye mu nkiko leta kanayitsinda leta kanamwishyura urumva ariko niba business yaferinze ku giti cyawe byakwamiye ku giti cyawe wara wize umushinga nabi bya feringa uti ni leta yabiteye urumva ugahita uvuga ngo kambe nciyeho mpunge njye muri opposition njye gutwika ugahita ufungura YouTube channel ugatangira gutwika ntuza na Facebook iyo ngiye nkureba mvuga nti aya ibi ni ubusurubuni ibi ntago biri tayari urubyiruko rugomba kugenda iyo spirit yo guhangana byukora mu byukora bya buri munsi igihe wa feyirinze kongera ukazamuka kongera ukabyuka niko igihugu kimera nyine iri Rwanda rwarapfuye rurapfa rwose rurarangira burundu ariko rurongera rurazuka niko bimeze mbushize muri kongere ya RPF inkotanyi umukuru w'igihugu perezida wa repubulika yarabivuze aho gahita abantu barajya hariya bakabeshya ariko umwe mukore ibyiza munabireba nimubikore munabivuge mu by'ukuri byagaragaraga n'umuntu wese ubona ufite ubwenge buzima ntibona ko abantu bari bateye urwanda baciye kuri YouTube cyangwa se muri social media Facebook YouTube Twitter n'ubundi turacyari urwo rugamba comment yawe yes hari umukuru w'igihugu yatanze go ahead ni kuri abasirikare akubwira ngo yaba yatanze go ahead yes uvuga ati ariko abantu baragutuka bakavuga bakabeshya ibinyoma uwuze ukuri ntukuvuge yes buriya yarabwiye abanyarwanda ati kuki mutavuga ibyo mukora kuki umuntu abeshya ngo ngiye reganya mbibona umuntu abyuka mitona akavuga ngo njye mbarira kuri YouTube nkaseka nkavuga ko abantu barakomera mu mutwe umuntu akabyuka akavuga ngo hano mu kagari ka Gisozi uhabera imyigaragambyo ikomeye tuzajye ngo basaze ngo barwanye kandi ugasanga umuntu utuye muri ako kagari arabizwe ntayahabaye nta n'umuntu wahakandagiye waricecekeye ubu niwe perezida yavugaga umuntu arimo arabeshya ko iwawe mu inzu yawe yahiye kandi uyirimo ntiyahiye ntubivuga ikibazo ubibona umuntu arimo aravuga ngo fata nk'urugero aya mazu batashye nahoze mbona abo muri abo kuri social media ngo ariya mazu ngo ntabwo abaturage bayashaka kandi abaturage bayarimo bafite bayita gutyo ni UPI ni iki icyangombwa cy'inzara yawe ubibona umuntu afite icyangombwa cy'inzu yiwe amaze gufata credit ye ya mbere kugira ngo yishyiriremo niba baramushyiramo amatara atifuza agashaka gushyiramo arenze ariko wowe urimo uravuga ngo ibintu ntabwo bikora kandi ukabivuga uri hehe uri hakurya y'amazi umuntu uri mu kinigi we arimo arabireba n'amaso so hariya icy'umukuru w'igihugu yavuga aravuga ati wowe wabyiboneye wabonye inzu yahawe umuntu utishoboye wabonye ubwiza bwayo umuturage nawe ubwe yanabivuze ko ashimishijwe n'ahantu ari wabyiboneye uricekera mu gihe hari umuntu urimo ubeshya ko ibyo bintu bitabaye so nicyo yavuga ati iki gihe yatanze urugero rwiza ati cyose bari kuvuga ngo umuntu wakoze icyaha dufate nk'urugero rwa jenoside umuntu wakoze icyaha cya jenoside arimo ari burayi ari muri canada ari mu bubirigi ari mu budage arimo ararya pizza aranywa n'amata ashyushye afite n'imbwa zirindwi ziramusimbuka harazikorakora ntuzi and he's a fugitive ari kuri list y'abakekwaho jenoside cyangwa se umukomokaho akana akuzukuru ka kabuga felicien kare kuri Instagram gatwika so you can easily imagine umwana ukomoka kuri Kabuga Felicien ari kuri Instagram amaze kuryoherwa mu Burayi yariye agapiza karyoshye afite imbwa ebyiri zirasimbuka ati papa nta cyaha sokuko nta cyaha yakoze ararengana
Iyi muhungu wavugaga ejo bundi nini muhungu w'umuhungu wa Kabuga Félicien nawe? Yes. Ati rigare nka genocide yabaye. Amaze kurya rwose mu rugo, maze kunywa amatashyushye, avuye muri gym. Ashyizeho kamera ati nta genocide yabaye. Eh? So kandi urubyiruko ruri kuri internet ruri kumwe rurakomanda kuri ntuza video yiwe. Rikoma kumubwira ati no. Aho ngaho there is a line you can't cross. Genda bivura gute ibyo mushaka byose mu mahanga. Bose barabikora. Bagatuka perezida, bagatuka u Rwanda. Ugasanga urubyiruko rurahurira bireba nta kintu rukora nturubasubiza. Buriya iyo umuntu ageze kuri level yo guhakana genocide akomoka ku muntu ukurikiranyeho genocide bisobanuye iki? Bisobanuye ko urugamba rwo guhangana na genocide ntawe rurajya. Mu kiganiro cyari cyateguwe na Rwanda muri UN, Dr. Lonzen Rugira yaravuze ngo iyo utarwanyije ingengabitekerezo ya jenoside uba urimo utegura indi jenoside. Ingengabitekerezo ya jenoside urayikereya ukayirema mu bantu bakayibana bakayikurana bakayiha abo bazabyara igakomeza. So nuhangana n'ingengabitekerezo ya jenoside nawe ni gutya agomba kuba nurtured, agomba gutegurwa akigishwa akamenya imitekerereze y'urwango ikomoka he. Yes, abantu buriya abantu bakora kwibeshya ngo jenoside yabaye par accident, kubera indege yaguye Habyarimana arapfuye Abahutu barakaye Interahamwe zirahaguruka. No, iyo gutyo biza kuba byaragenze byakaba byarashize byaribagiranye. Yes, iyo jenoside iba yarabaye kubera indege yaguye byakaba byaribagiranye. Impamvu bitera ibagira ni uko ni ideoloji mese ntahihuriye n'amapine y'indege ntahihuriye n'ibisa nta kintu. Ideoloji a ideoloji ni uvuga ngo ubana nayo ukayiha abana bawe bakazayikurana bakayiha abana bawe gutyo gutyo gutyo. Uyu munsi tuvugana imyaka 27 ishize ideoloji cyangwa se iyo ideoloji iyo ngengabitekerezo ntabwo irashira. Yavuye i Kigali iyi gitarama, iva i Gitarama ijya muri Congo, iva mu mashyamba ya Congo ijya mu Bubiligi, mu Bufaransa, mu Budage, Zambia, Malawi n'ahandi. None uyu munsi imaze kuzenguruka ibyo bihugu byose iyo ngengabitekerezo noneho igarutse kuri Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Ingengabitekerezo ivuye hehe? Ivuye i Kigali, iragera i Gitarama, ivuye i Gitarama. Uko igenda uyirimo uyirwanya warazeze byumba. Buriya abantu bazi ko RPF yarwanaga n'abasirikare gusa, yarimo irwana n'intekerezo. Yes, they were fighting kugira ngo intekerezo z'urwango nazo zirwanywe. Rero niba umwana wa Kabuga Félicien n'umwuzukuru bajya kuri Instagram na Facebook na Twitter kuvuga ngo no, nta genocide yabahaye, ni uko the ideology imaze noneho kugera mu batoya, nabo bazayihereza abandi gutyo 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 gutyo. So niyo mpamvu uyu munsi abwira ngo n'urubyiruko rugomba kuba equipped with tools and skills zo kudetecting umuntu utekereza ufite iyo myumvire. Nguhe ingero na ka message nshaka guha urubyiruko kugira ngo bajye babasha gusobanukirwa ibi bintu. Abantu bakoze jenoside nabo bakomokaho bakunda gukoresha ijambo ngo rubanda nyamwinshi, ngo turashaka gushyiraho, ngo turashaka kuza tukabohora u Rwanda, ngo tugashyiraho leta ya rubanda nyamwinshi. Buriya ikintu urubyiruko ngira ngo mbabwire, nubona twagira ngo yabyanditse kubona n'abandi bo kuri YouTube nabo babivuze ngo barashaka gushyiraho leta ya rubanda nyamwinshi, mujye mumenya icyo bisobanuye. Rubanda nyamwinshi ni iki? Ni ideoloji ya Parmehutu ivuga ngo igihugu ni icy'abahutu nibo benshi. Yes, this is the truth. Ngo bakoze census, bakoze ngo ibarura ry'abanyarwanda, ngo basanga abahutu ari benshi ngari 84, ngo abatutsi bakaba 14, ngo hanyuma ngo abahutu bakaba rimwe. Ngo therefore ngo niba abahutu ari bo benshi,
niwe wagomba kuyobora igihugu. Iyo ni ideoloji. Division. Nubona bara abantu bakoze jenoside nabo bakomoka bakunda gukoresha ijambo ngo tuzavano Kagame ryari ngo dushyireho leta ya rubanda nyamwinshi ni iki babavuga. Ariko muri sansi zimije. Kuko ntago bifuza ko urubyiruko dufite abana dufite umunsi basobanukirwa. Niwumva ijambo ngo rubanda nyamwinshi babavuga ni ibyo babavuga. Division. Cya kabiri urundi rugero nguhereza. Nubona abana bana ba bakomoka kuri bakabwa Felicien n'abandi ba genocide ubona kuri YouTube nabo bakomokaho bose bakunda koresha ijambo ngo barashaka kuvanaho ngo leta y'agatsiko ngo kabavantara. For the young people you need to be very very careful n'amagambo mubona social media mujye mumenya n'icyo asobanuye. Iyo umuntu yavuze ngo ararwanya agatsiko k'abavantara ni ya ideoloji yavugaga yuko abatutsi batari abanyarwanda baturutse imahanga buge n'icyo baba bavuga ngo n'abavantara. Yes, niyo ideoloji ya Mugesera, niyo mitekerereze ya Mugesera yavugaga yuko abatutsi ari abavantara ntabwo ari abanyarwanda bavuye iriya. Ni ideoloji yagiye ihindura imvugo na slangs n'andi magambo bakoresha ariko bitabikurikiranye ngo ubirwanye hakiri kare urubyiruko rumenye kubirwanya rumenye aya magambo avuze icyo aca abantu bice umugani ibyo yaravuze yavuga n'ibyo ngibyo nyine urimo uhereza icyuho abakoze jenoside kongera gutegura ivanguramoko n'abanyarwanda. Iyo wise abana bavantara ubuzanye icyo bita ironda karere aba ntago ari abacu ni abahariye abasaba division cy'abantu bice indangamuntu iyi NID duprintingire hariya kimihururu ni indangamuntu irimo amazina yawe na adresse naho wayifatiye n'igihe wavukiye. Iyo winjiye muri system yayo usangamo abagukomokaho mvuga ababyeyi bawe nabo bakomokaho nta hano harimo aho uvuka haba handitseho aho yafatiwe yahindaga muntu yafatiwe ntabwo bavuga ngo uyu muntu ngo ni uwo muri Nyaruguru ubwo rero ubwo ari uwo muri Nyaruguru ngo tugomba guspesifiye ko ari uwo muri Nyaruguru. Umwana w'umunyeshuri yafatiye indangamuntu naho nyine niba yarayifatiye ku ishuri yiga muri groupe scolaire Kabgayi indangamuntu yanditseho umurenge wa Kabgayi naho yayifatiye indangamuntu bashyiraho wayifatiye adresse aho wayifatiye ntabwo bashyiraho inkomoko ya so na sokuru. Ntabwo bavuga uyu muntu ise yavukaga mu Ruhengeri bwo therefore ni umunyaruhengeri no kuzi politiki y'ivanga y'akarere ntigikora mu gihugu cy'u Rwanda ngo umwana sekuru wo kwa sekuru yavukaga he mu Busanza therefore uyu mwana nabwo nawe ni umunyabusanza no. NID indangamuntu system indangamuntu yacu uyu munsi ikwita indangamuntu yawe bayiguhera bitewe naho wayifatiye aho komoka n'ibyawe na so na nyoko. Iki rero ni zimwe mu ngero zikwereka igihugu dufite uyu munsi twifuza ku maintaining igihugu kidacamo abantu bice ngiye nkunda gutanga ingero ngero zifatika nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi imwe muri njyemera nabwiye abantu kimwe mu kintu gikomeye abantu isi zibukira kuri Perezida Kagame na leta y'u Rwanda ni ikintu bita reconciliation ubumwe n'ubwiyunge. Sinzi niba wumva uburemere bw'ibi bintu ibaze kugira umwana wicaye mu ishuri kuri ino ntebe yicaye hano ariko ababyeyi be bari muri gereza bakoze jenoside ku ntebe yicaranye n'undi mwana nawe ababyeyi be bishwe muri jenoside ndagira ngo nkumvishe ikintu Perezida Kagame yakoze kizahora mu mitima y'abantu n'isi yose itazigera yibagirwa. Ufite bano bana babiri ku ntebe muri groupe scolaire ahantu hano hari umwana wicaye ababyeyi be barashize muri jenoside n'umuryango aracyafite n'ibikomere ariko yicaranye ku ntebe n'undi mwana nawe ababyeyi bari muri gereza ko bakoze jenoside. N'urugero uyu mwana wicaye hano ababyeyi bari muri gereza bakoze jenoside aracyafite ubuzima ababyeyi be imiryango iracyariho itarakoze jenoside ntawe uyikurikiranye ameze neza.
uyu nguyu uri hano umuryango yashize muri genocide nta kintu afite amazu yarasenyutse byose byarashize afite trauma nta kintu kimwe afite barize bombi bigana banarana ku gitanda muri dortoir gizeme ni cyarita kiraje uyu wabye bari muri genocide bafungiye genocide anatsinze neza n'urugero uyu warokotse aratsinzwe n'urugero kizamene sinzi n'ubibona uyu nguyu agahabwa scholarship n'igihugu igihugu kikamwishyurira amadolari menshi akajya kwiga mu Bwongereza muri Amerika na Canada uyu warokotse genocide arimo arahirwa na farge bombi ni abanyeshuri agiye kwiga muri Amerika kuri buruse ya leta aragarutse leta inamuhaye n'akazi agiye muri minisiteri runaka akomeje gukorera akazi wa mwana nawe arayize arangije muri kaminuza farije imufasha nawe agiye abonye akazi abo ni abantu babiri bari mu gihugu abo rero nibo bita abanyarwanda urwo ni rw'u Rwanda rero u Rwanda rwifuza bagomba kubana regardless y'amateka yashize erega bigeze gusa Kagame ngo u Rwanda barucemo kabiri during the liberation war basabaga president Kagame ngo u Rwanda murucemo kabiri habe igice cy'abahutu igice cy'abatutsi arabwa ati twebwe tutago turimo turwanira ubwoko bumwe cyangwa ubundi turarwanira u Rwanda n'abanyarwanda iyo idea politiki y'ubunyarwanda naho ikomoka niba ushaka kugira umwana warokotse genocide ababyeyi barabamazeho ukagira undi ababyeyi bakoze genocide bari bufafunze bigana mu ishuri rimwe barya bimwe bakiga bakarangiza yewe wa wundi ufite ababyeyi bakoze genocide agatsinda neza no mu ishuri akajya no kuri buruse ya leta n'amadolari menshi cyane akajya muri Amerika akiga akaza agataha n'uwarokotse genocide nawe akiga bose bakazahurira hamwe kuri meza imwe muri minisiteri ahantu bakorana abo bana babiri nkubwiye bari presenting reconciliation yuzuye bari presenting ubumwe n'ubwiyunge bwuzuye bari presenting umunyarwanda w'ejo hazaza but dusoreze ku kantu kamwe buri muntu agira password mu buzima agenderaho akavuga ati jyewe hano hari ibanga ku buryo niyo umuntu muganira n'abantu bane burya bavuze bati mureke turebe uwayobora itsinda ryacu ry'abantu bane ry'ibikimina cyangwa se abantu bajya kurya sho byanze bikunze bashaka indangagaciro runaka azwiho agahita ariko wowe wica amasaha nta gahunda turi kuvugana cyangwa ati wowe amafaranga nitu yakubitsa muvandimwe rwose izangire hari ukuntu umuntu afite indangagaciro ubwo uti jyewe kari akantu mba numva nagakura kuri runaka Robert Makena indangagaciro imwe cyangwa ebyiri cyangwa se intambwe ku yindi wigira kuri Perezida Paul Kagame ni ukwanga akamenyero Kagame yanga akamenyero yanga umuntu umumenyera yanga umuntu umumenyera yanga umuntu umusuzugura yanga umuntu usuzugura abanyarwanda usuzugura umunyafurika aka kantu buriya kararyohera yanga gasuzuguro niyo ni mvugo ku bantu basuzugura nk'u Rwanda barutobera amateka bakafata amateka bakayagira uko bashaka ubona bivugana bavuga ati no buriya politiki yo kwigira ivuka mu mizi yo kwanga gasuzuguro so Perezida Kagame kintu mwigireho nta kindi gikomeye cyane kwanga akamenyero kwanga umuntu gusuzugura ukukandagira ku mutwe yes kwanga umuntu ushaka kugufata nk'aho kumenyera hagufi buriya abantu batabibona cyangwa se batabyitaho ndega niho u Rwanda rushingiye kuva na kera na Rwanda ubuzima bw'igihugu bushingiye ku kwanga akamenyero kuva kera intambara u Rwanda rwagiye duno Rwanda zose zabaga zanga akamenyero gusumba umuntu kumufata nk'aho we na liberation niho ishingiye gufata abanyarwanda kumva ko atari abantu bagomba kugwiriye bukabwa amahanga gasuzugura kumva ko hari abantu bagomba gupfa abandi ntibakabaho
kisuzugura kumva ku Rwanda ari igihugu gitoya therefore kidafite uruvugiro kisuzugura kumva ku Rwanda ari landlocked tudakora ku nyanja therefore twe dukora ku nyanja tugomba ku controla gasuzugura kumva ku Rwanda education system yabo nibwo itanya kuzamuka therefore abana babo baje kwiga iwacu mu gihugu cyacu tubaha amafaranga benshi ntibatahe gasuzugura kamenyero Kagame yanga kamenyero yanga umuntu umumenyera yanga umuntu umenyera igihugu cy'u Rwanda yanga umuntu umenyera abanyafurika buriyo zarebe nta niyo yagiye mu baturage ba Musanze cyangwa Muhanga cyangwa hano Kigali cyangwa Nyagatare yari mvuga speeches ziwe buri gihe yongeramo n'umunyafurika yes ubikurikirana uzabibona kuko wereba umunyarwanda kamuna mu ndirwa mu munyafurika ubwo ati umuntu usuzugura umunyarwanda suzugura umunyafurika iyo wanze akamenyero rero utera imbere iyo wanze umuntu guca bugufi utera imbere niyo mpamvu n'uyu munsi na serivisi dutanga mu buzima bwa buri munsi wirinda ko umuntu akumenyera bavuze ngo nayo yombi tuba dushaka ninza gusaba serivisi yanjye uyihe utamenyereye utantutse no mu ijambo yavuze uyu munsi mutual respect ubwubahane hagati y'ibihugu nzego diplomasi y'u Rwanda ishingira ku kubahana gufashanya tugakora ibikorwa by'iterambere ariko with respect hagati yacu so rero akantu ka mbere nkunda cyangwa se nanjye ngendera mu buzima bwa buri munsi nkora urimbaje nkumura kuri Perezida Kagame ni ukwanga akamenyera kwanga umuntu kumenyera gusuzugura ushaka kugufata nk'aho ntacyo uri cyo ibyo iyo wamaze kwanga akamenyero nawe ntumenyera abandi Robert turagushimiye cyane murakoze cyane Fulgence